mbere twajyaga dukoresha ubuhinzi buciriritse cyangwa se bw'inyuma ariko kugeza uyu munsi abahinzi bamaze gutera imbere mu buryo bwo guhinga dukoresheje ifumbire kubera amahugurwa duhabwa n'abafatanyabikorwa ntabwo byari byageraho umuntu yifuza ariko n'ubundi bigenda bizamuka ntabwo twetse guhinga ku mirongo ariko uyu munsi tumaze kwibumbira hamwe nk'amatsinda turahinga ibigori ku murongo tugakoresha ifumbire y'imborera imvaruganda nukuvuga ngo ahantu havuga nk'umusaruro w'umufuka umwe harava nk'itatu y'ibigori njye ndibuka nubaka urubuga mbere ibishyimbo nari gushaka 50 ku isorori ariko uyu munsi ikiro cy'ibigori twagurishije 250 kandi nukuvuga ngo ikindi kiyongereho turabyanika dufite ubwanikiro tubyanika ahantu heza ibigori byacu bifite isuku nta wurya ikigori cyagiye kumwanda icyo nagira inama abahinzi bagihinga mu buryo bwa gakondo nuko bayoboka inzira y'amahugurwa bagahabwa amahugurwa ahagije ko dufite abantu badufasha bakagira inama y'uburyo bashobora guhinga ku buryo buteye imbere bahingira isoko uyu munsi tubafasha kubona inyongeramusaruro nabibabwiye mu buryo bw'inguzanyo hanyuma umuhinzi ku buryo ahinga atashobora kuvuga ngo yahinze adakoresha inyongeramusaruro zabugenewe kubera ko yabuze igishoro hanyuma nk'uko nababwiye uwo musaruro wamara no kuboneka kampani ikabafasha kuwugurisha bakagera ku isoko mvuga ngo isoko ryiza tuba tubabwira ni isoko ririmo igiciro cyiza gihari ku isoko kandi bakagakoresha n'ibipimisho byujuje ubuziranenge